iri kumwe na Yesu it's a different thing. Iri wenyine biba biri risk, nishobora kureka ibyo utabasha kwihanganira ngo bikugere. Urumva ireka ibigeragezo, ariko bimwe mu bigeragezo ireba ibyo ubasha kwihanganira akaba ari ibyo reka bikakugeraho kugira ngo bikwigishe. Buri somo ufata riragutyaza, buri somo ufata ni ubumenyi, ahubwo kumenya kwizera Imana no mu gihe cy'ibyago ukavuga ati ngewe Mana, nubwo ubuzima bwanjye bumeze gutya aka kanya, nubwo ndi guca muri ibi bintu aka kanya, nizeye umugambi wawe mwiza wambwiye ufite ku buzima bwanjye. Muraho neza, ikaze kuri Gospel TV. Amazina yanjye ni Ali Boso. Nkuko tumaze kumenyerana, turi mu kiganiro cya Faith Unfiltered. Ni ikiganiro cyacu tuganira ku ijambo ry'Imana nta filter. Tuganira ku buzima bw'umukristo n'ijambo ry'Imana mu mboni y'umuntu uriho aka kanya muri ubu buzima bw'uyu munsi. Kuba twaracyise Faith Unfiltered cyangwa se faith itariho filter, ukwizera kutariho filter ni gute? Ntago dushaka ibintu bivanze n'ijambo ry'Imana, ntago dushaka ijambo ry'Imana ririmo amarangamutima yacu cyangwa se opinion zacu. Ikaze nanone, bahaye ikaze kugira dutangire ikiganiro. Uyu munsi turaza kuganira kuri theme ijyanye no kwizera Imana. Twagiye tuganira ikiganiro twahaye titre ivuga ngo twige gutegereza ubushake bw'Imana, tuganira ku bya sexual immorality, ariko izo sije zose tuganira zose zigarukira no kuri iki kintu tugiye kuganira uyu munsi kijyanye no kwizera Imana. Nk'uko wa murongo dukunda kwifashisha mu migani ubivuga ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Nagira ngo n'uyu munsi tuganire ku kintu cy'abantu bizera Imana, bantu bagiye gushakana Imana umwete, bantu bakurikiye Imana kandi bakunda Imana, biteguye gukundana n'Imana. Niba uri umwe muri abo, nguhaye ikaze nanone nawe. Hari umurongo nkunda muri Bible uboneka muri Romans 10:11 cyangwa se Abaroma igice cya 10 umurongo wa 11, aho Imana ivuga ngo abizeye abashize ukwizera, those who put faith, reka bivuge mu Kinyarwanda, abizera Imana ntibazakorwa n'isoni. Uwo murongo ndawukunda cyane, uramfasha, urukunda kunsunika iyo nacitse imbaraga. Niwo murongo nyine muri Bibiliya cyane nkunda kurusha indi. Abizera Imana ntibazakorwa n'isoni. Nibyo koko njye maze kubibona mu buzima bwanjye. I'm living proof yuko Imana ikora. Njyewe ubuzima bwanjye budakijijwe n'ubuzima bwanjye ngendana n'Imana, ndabureba nkabona difference nini cyane. Kera nakundaga kugerageza ibintu byinshi niringiye ubuhanga bwanjye, kandi ntago ntekereza ko wenda mvuze ngo ntago nende umuswa wenda ushaka kujya no kwirarira, ariko nakoranaga imbaraga cyane n'umuhate kurya ibintu byinshi numvaga bigomba gukunda. Ariko buri gihe hakajya barimo akantu ubona kaburamo, ukagashaka ukakabura, ukagisha n'inama n'abantu nabo bakagashaka bakakabura, ariko mu by'ukuri haburagamo Yesu yaje ari we ushyira ibintu byose ku murongo, aho ibintu byinshi mu buzima bwanjye, intambara nyinshi yazirwanye njyewe magaze effortlessly, like na effort zanjye nazo ni ubuntu bw'Imana, kandi ubuntu bw'Imana nta price n'imwe wabugura. Ntago nigeze nitwara neza kugira ngo mubone, ikintu kimwe nakubwira ahubwo uyu munsi, Imana ntago ihamagara abantu bari qualified, ntago ihamagara abantu bafite ibyishaka cyabatunganye cyabari mu nzira navuga idushakamo, ahubwo ihamagara abantu batari qualified bo ikaba qualifying. Urugero rwiza rubagaragara mu rukundo rw'Imana, aho turubona muri Yohana 3:16, Imana yatanze umwana w'ikinege kugira ngo abamwizera. Umurongo murawoze neza cyane. Ndagira ngo utekereze neza kuri John, iriya story iri muri John 3:16, ko Imana yohereje umwana wayo aza dupfire uduhabwe n'ubuzima buhoraho. Ntago yigeze ivuga ngo genda upfire abantu banjye banyumvira bankunda, ahubwo yararetse aza gupfira abanyabyaha. Yesu ari hano ku isi yasangiraga n'abanyabyaha, yagendanaga n'abanyabyaha. Ntago yari yarirengagije babandi bayikunda, ahubwo ni rwa rukundo rw'Imana bavuga rusiga intama 99 rukajya gushaka imwe yazimiye.
ba bandi nabo bari gukorera Imana, ntabwo babuze abantu basengaga Imana icyo gihe, ntabwo babuze abantu bizeraga Imana icyo gihe, ko uzabona na Yesu akiri umwana hari umutambyi wahuye nawe abwira Imana ati icyo nari ntegereje ndakibonye, ubu noneho umugaragu wawe yataha nta kibazo. Bivuze ngo ntabwo mu kwemera Imana cyangwa mu kubaha Imana ntabwo ari twe tubivumbuye, ntabwo ari mu generasiyo yacu bije na kiriya gihe byari bihari, ariko Imana yahisemo irengaho, aho kugira ngo igende muri abo bantu bayizera, iza gushaka ba bantu bayikeneye. Hari ugushaka hari no gukenera. Twe abanyabyaha twari tuyikeneye. Yesu yaraje, abantu bakajya bamwibazaho, ategeye gusangira na Zakayo, umuntu wambuye abantu, ati avugishije uriya mugore wicuruza. Ariko Imana si uko ibireba. Imana iyo iturebye ntabwo itonda mu ishusho y'ibyaha, ibona a broken soul, ibona wa muntu ukeneye Imana, wa muntu ukeneye healing. Ntabwo Imana itureba ivuge ngo murasa nabi, ahubwo Imana iravuga ati muze mbasukure. Abizeye Imana ntibazakorwa n'isoni. Uwo murongo nyiwugarukaho cyane, kudakorwa isoni rero ni kuwe. Ndagira ngo uyu munsi mu bintu uzajya ukora, uzajya uvuga ati ngiye nk'umwana w'Imana ibintu bizagenda neza, wige kwiyaturiraho neza, ubyereke Imana uyisabe ko kandi ikurwanira, we ntiwirwanirire, we utabaze gusa. Abizera Imana ntibazakorwa n'isoni. Ninde uwakurikiye Imana cyangwa wizeye Imana agakorwa n'isoni? Urugero nurubona urwandike muri comment turebe. Njyewe so far ntabwo nzi, nuramuka uruzi urwandike muri comment. Nawe ndabona umuntu wizeye Imana agakorwa n'isoni, urahera ku basekuruza bacu urebe niba uyu munsi utarakira Yesu umwami n'umukiza wawe, nagusaba kubigerageza ukatura ukamubwira ati gwira mu buzima bwanjye, gwino ubane nanjye. Noneho nawe uzagaruke nyuma y'igihe gito utubwire difference wabonye, utubwire iyo waragije ibintu Imana niyo wagumye ku Mana ibintu bimeze gute. Njye urugero naguha, akenshi iyo mvuye ku Mana nisanga mu bintu nanjye nongera ngatekereza nkavuga ati I don't belong here, cyangwa ngatekereza nkavuga ati I don't deserve this, ntabwo nakwiye kuba ndi mu bantu bari gukora ibintu, ntabwo nakwiye kuba, I know better. Iyo wizeye Imana iraguhindurika kugira version nziza yawe ishoboka, iguhereza ibintu byose ukeneye kugira ngo uhinduke version yawe nziza na nyuma ishoboka, your best version. Good. Njyewe abantu banzi bari kundeba aka kanya bo barabyumva neza ibintu ndi kuvuga. Ntago ndaba best version, ariko ndacyari gutyazwa rero. Urugendo rwo gukurikira Imana nshuti zanjye ntago rumeze nk'ukuntu turutekereza. Urugendo rwo gukurikira Imana ntago rworoshye. Nta nubwo Imana yagize dusezeranya ngo ngiye nimugendana nanjye nimuzahura, ngo nimuca mu mazi ngo nta miyaga ihuha ngo izabugwisha cyangwa isezerano ryo kutagwa ubwato ntabwo buzagwa burimo Yesu, ariko imiraba izakubita, ariko ntizegera intare yo mu muryango wa Yuda. Iri kumwe na Yesu it's a different thing. Iri wenyine biba biri risk, ariko iri kumwe na Yesu muri bwa bwato bwawe. Urugero naguha kugira ngo wumve ku rugero rw'Imana, tubihuze n'ijambo ry'Imana kugira ngo wumve kuntu bimeze from my experience. Urabona iyo bagiye gutyaza inkota, ntabwo inkota bayityaza bayibwira ati ngo bishop. Inkota my friend barayifata bakayishyira mu muriro ikaka, igahinduka umutuku kubera ubushyuhe no gushya, ikaka umutuku. Wait, bayigarura ntabwo iba yamaze gushya, barayifata bakayishyira hasi, bagakubitaho inyundo, bakayikubita kugira ngo igororoke gusa. Rero n'urugendo rwanjye n'Imana niko rwagenze, ariko ntabwo ari ikintu nicuza, nubwo ari ikintu nyine cyambabaje, ahubwo ni inzira yanyigishije bimwe mu bintu nkeneye uyu munsi, bimfasha kugenda uko ngenda, bimfasha kubaho uko mbaho, bimfasha gutekereza uko ntekereza. Imana, Bibiliya ivuga ko Imana itatugerageza, ariko ireka ibigeragezo. Nanone mu Bakorinto ikavuga ntishobora kureka ibyo utabasha kwihanganira ngo bikugereho. Urumva, ireka ibigeragezo, ariko bimwe mu bigeragezo ireba ibyo ubasha kwihanganira, akaba ari ibyo ireka bikakugeraho kugira ngo bikwigishe, kugira ngo bigutyaze, wa muriro ukagutwika,
ya nyundo ikagukubita, ariko Imana iri aho ireba ko utavunika, ireba ko udacika. Imana ni umucuzi mwiza, Imana ityaza intwaro Satani atinya. Ni ukuvuga ngo wa muntu waciye muri wa muriro ukomeye, wa muntu wakubiswe na ya nyundo, Satani aramutinya. Uko ikosi rikomera, Satani aragutinya, Satani akugendera gake. Ntabwo bivuze ko atakwataka, arakomeza akakwataka akanahindura tactique, ariko urumva uwataka special force atandukanye n'uwataka infantry. Niba umuntu arwanira mu mazi, akarwanira mu kirere, akarwanira hehe, ntabwo mwataka nk'umuntu wenda witoje kurinda igipangu gusa. Oya, buri somo ufata riragutyaza, buri somo ufata ni ubumenyi. Ahubwo kumenya kwizera Imana no mu gihe cy'ibyago ukavuga ati ngewe Mana, nubwo ubuzima bwanjye bumeze gutya aka kanya, nubwo ndi guca muri ibi bintu aka kanya, nizeye umugambi wawe mwiza wambwiye ufite ku buzima bwanjye. Nizeye ko nzahagarara hagati y'abantu nkashima izina ryawe kubera ko utanereranye. Mana, gumana nanjye muri ibi bibazo, ndabizi ko ngufite, mfite byose. Uri kumva icyizere kuntu kimera? Faith ntabwo ari ukwizera ko Imana izagutabara. Faith ya nyayo ahubwo ni ukugira ubushobozi bwo gushima Imana ko yagutabaye. Ako kanya niyo waba utayibona n'amaso yawe, ahubwo kubera ko ubizi ko itaguterana, nicyo cyizere. Icyo cyizere kuko ntekereza ko umubyeyi wawe mugiye nko mu kintu mu gihe cy'amakuba cyangwa mu bibazo runaka akubwira ati humura ndagufite, uhita ubyizera. Sibyo? Ntabwo you don't hope, you believe, you trust. Rero n'Imana ikeneye trust yawe. Bible ivuga ngo trust in the Lord, lean not on your own understanding. Ntugendere ku myumvire yawe. Birakomeye, iyo birebye ubona biri impossible, biranababaza n'umutima ushobora no kubabara cyane ukumva ubuzima buranze. Ariko aho ubutwari bwawe bugaragarira ni he? Kwizera Imana. Kubera ko iyo wizeye Imana, hari umukino wa kaci bari gukina tag team, umwe abahagaze hanze y'ikibuga, uri kurwana iyo ari kuba drained cyangwa nyine imbaraga zimushiranye cyangwa abona opponent ari strong cyane ariko uri hanze yamubasha, arwana no gukubita akaboko agakora kuri wa wundi uri hanze. Iyo amukozeho aramusimbura akaza n'imbere. Ndagira ngo dukine ikintu cya tag team n'Imana. Umenye kuvuga ati ibi bintu niba bikomeye ndakora ku Mana. Imana yije ni knockout. Satani ariruka, ntibarwana. Niba uzashake muri interaction z'Imana na Bible, z'Imana na Satani muri Bible, ntibajya barwana. Iyo bahuye Satani ariruka, iyo bahuye arahungabana. Iyo bahuye bari kuvuga ati, n'abambari ba Satani bahuye n'Imana baba bari kuvuga ati basi nyohereza mu ngurube, basi mbabara ngenda amahoro mbabarira. Ntibavuga ngo hujya ngo tudiringe cyangwa tubanze dukozanyeho twumva n'imbaraga. But they know what they are fighting. Niyo mpamvu ugomba gufata icyo kintu bati ukacyambara no mu gahanga. Wavuga ukavuga iby'umwuka, ukavuga iby'abantu bemera Imana, ukagaburira roho yawe iki ikeneye. Ntabwo umuntu atungwa n'umugati gusa. Urarya ukaryama, ariko akenshi wibuka ko ubwo buzima butuzuye iyo uri kubona buri kukuvamo cyangwa se uri mu gihe utibasha, ubuzima bwawe bwakunaniye cyangwa umubiri wawe wakunaniye, nibwo dutangira kenshi kwibuka ko Imana ibaho, tugatangira kwitakambira. Ariko buriya no mu gihe tumeze neza twakwiye kujya dushima Imana. Nubyuka mu gitondo, mbere yo kwibaza ibintu bitarakunda, mbere yo kwibaza ibintu bitarakunda cyangwa ibintu bitagenda neza, bandushire amaso urebe ese nta masengesho yawe yabaye igisubizo nayo, cyangwa nuko uhangayikishijwe n'ahazaza cyane. Kuko iyo ugiye gushaka amashimwe wayabona. Wabyutse uri muzima, wabonye amahirwe yo gukomeza imishinga yawe, wabyutse abawe muri kumwe bameze neza. Ibyo byonyine ubwabyo, uwo mwuka ntuwishyura. Akanya hari umuntu uri kuwugura, wowe ntuwugura. Nta ndwara n'imwe urwaye. Okay, tuvuge wenda hari n'ibibazo ufite mu buzima bijyanye nk'ubwo burwayi, ariko uracyari muzima. Kuba ukiri muzima hariho amahirwe yuko wanakira. Ariko iyo uvuye mu buzima, ibyo bintu byose biba birangiye. Rero iyo ubyutse uri muzima, another day is a blessing. Nabyo ubwabyo Imana niki ivuga. Urabyutse barakubaza ese bimeze gute? Ati njye nagize umunsi mubi.
icyo kintu nubwo kibaho mu buzima bw'abakristo, kuko Imana iravuga ngo uyu ni umunsi naremye, go and rejoice in it, mugende muwishimemo. Imana ntagiremo umunsi mubi. Satani ashaka kukwataka akakugirira nabi cyangwa akagutera ibibazo, ariko ntibikice umunsi wawe, kuko uramutse ufunguye ibintu uvuye guhaha ugasanga kimwe muri byo cyarangiritse, ntabwo wahita ubifata byose ngo ubimene ngo dore ngewe ngo umunsi wanjye dore ngewe ibibazo, yangu ibiki ngo njye ntabwo nabyemera. Hoya, cya kintu kimwe cyangiritse, niba ari urubuto urukura mu zindi kugira nazo zitabora, zandi ukazironga neza ukazibika cyangwa ukazikoresha. Ntabwo umwanzi ntabwo akwiye kuza ngo agutere ibibazo 10%, none 90% yindi isigaye ngo nabyo ubyangize kubera ko ibya mbere Satani abinyujemo akarongo. Oya, ahubwo ugomba kurebera muri perspective uvuga ngo umwanzi aragerageje ariko ntabwo ari bubashe, kuko agerageje 10% ariko 90% ndacyahagaze nemye, 90% ndacyahari, ndi kumwe n'Imana, ndakomeye. Ibibazo ntibikaduhererane, ntibikadushuke, ntibikaduca imbaraga ngo turekere kwizera mu mwami, cyangwa ngo ikibazo nikikubaho uvuge ngo ni Imana imanye. Ntabwo Imana ari kwikora. Nabyo birashoboka, bishobora guhura n'ingaruka z'ibyaha, ariko ntabwo ntekereza ko Imana ariko ibikora buri gihe. Ko ariko ibikora, benshi ntabwo twaba duhagaze aka kanya, kubera ko ntabwo turi intungane, turabanyantege nkeya, twigaragura mu byaha, turacumura uko bukeye n'uko bwije. Waba ubishaka, waba utabishaka, waba ubikunze, waba utabikunze, ntubura ibisitaza mu buzima. Ariko kuguma ku Mana no kwizera Imana, Imana niyo idutabara, Imana niyo itugirira neza. Mu Baroma igice cya 8:28 haranditse ngo byose bifatanyiriza hamwe kugirira neza abizera Imana. Ibintu byose biba in favor y'abantu bakunda Imana. No kuvuga ngo iyo ukunda Imana, wizera Imana, ubuzima bwawe burahinduka. Ibintu byose bifatanyiriza hamwe kukubera byiza. Handi ujya mu bintu byose bikaguhira, umuryango wawe ukagira umunezero, ugahora wishimye, bya bintu byose wabuze mu buzima ugatangira kubona imiryango irafunguka, ukabona ibintu byawe nyine ukabibonamo Imana. Kugira ngo ubone ubwiza bw'Imana, kugira ngo ubone ukuboko kw'Imana mu buzima bwawe, bisaba gufata ubuzima bwawe ukabushyira mu maboko y'Imana. Nibwo ureba ukabona biri kumwe. Nibwo buryo bwonyine bwo kureba biri kumwe. Kimwe nuko kumva ijambo ry'Imana. Ntushobora kumva ikintu Imana ishaka kukubwira utagiteza amatwi. Iyo mu mutwe wawe ugifitemo ibindi uvuga, ibindi ushaka kumva, bituma utumva ijambo ry'Imana ikishaka kukubwira. Uzige gucecekesha amajwi mu mutwe wawe akubwira kujya mu ngeso mbi, wige gucecekesha amajwi yawe akubwira gukora ibidakwiriye, wige kubwira amajwi ari mu mutwe wawe agutera ubwoba, akubwira ko ibintu bidashoboka, akubwira ko uri mu byago, ko uri umunyabibazo, ko wagowe, ko ufite depression, ko ufite anxiety. Ndagira ngo uyu munsi urekere no kujya uvuga ngo ngewe se ngo anxiety yanjye ngo cyangwa depression yanjye yawe. It's a spirit. Every time uvuze ngo byawe, ngo my anxiety, ngo my depression, every time you say that, you attract the spirit. It's not yours. It's a spirit to be rebuked. Iyo ufashe depression cyangwa anxiety ukabona ni ibyawe, uwo mwuka utangira ku associating nawe, utangira uri kubyintertaininga, ubyishyiraho, ubyatura ko bifite, kandi ari umwuka wakwiye gutokesha ukamagana mu izina rya Yesu. Nagira ngo ibintu wivugaho, ibintu witekerezaho, bibe ko uri umwana w'Imana, ko wizera Imana gusa. Aba ari byo bintu utekereza, ujye uvuga ati ikibazo ni cyiza, ugicecekesheje ukoresheje ijambo ry'Imana. Uzashaka imirongo muri Bibiliya yo gusomera umwanzi, kuko muri ino si nk'uko Bibiliya bivuga muri Ephesians, intambara turwana n'ibikomangoma by'umwijima, turwana n'ibintu bitagaragara, turwana n'imyuka mibi. Ntago turwana n'abantu bahagaze gutya tureba. A small thought, Satan ashaka guplanting a small thought in your head, mu mutwe wagashiramo agatekerezo kamwe gusa kakica ubuzima bwawe. Ngo gukora iki? Icyo kintu gifasha ukareba n'ubushake bw'Imana, usanga bijyanye ngo gukora iki. Ibyo bintu koko nibyo Imana ishaka gukora, nibyo bintu umwana w'Imana yakwiye gukora. Ndagira ngo duhinire aha ngaha, tuzakora
continuation yindi tuzakora nyine episode ikurikiraho tugaruke muri ibi bintu. Nubwo tuzana n'abatumirwa bakatuganiriza kugira ngo turusheho kubona point of view zitandukanye, ariko nagira ngo mu gihe dusoza iyi ngiyi twongere twegereza Imana, tuyisabe imbabazi ku bicumuro byacu, itweze kugira ngo mu gihe tuyemfita cyangwa tuyisaba kubana natwe ibashe kuza ahantu hasukuye, ibe comfortable, noneho umutima wacu tuganishe ku Mana, ibyo twifuza byose bigendana n'ubushake bw'Imana. Twige guhamagara Imana ituyobore, twige kubwira Imana iduhitiremo, idufatire imyanzuro, itwongerera imbaraga, ndetse iturinde inakore provision ku byo twifuza cyangwa dukeneye. Rero nidusenga dusabe Imana imbabazi, nk'uko mbivuze tunasabe kwiyegereza kandi tuyishakishe buri munsi, tugereze kwera imbuto, tureke kubaho kuri pattern y'isi, twe kureba ngo everyone else is doing this, buri muntu ari gukora ibi nanjye kambikore, n'ubundi abandi babigenza gutya, n'ubundi abandi barahemuka, abandi bagira gutya, abandi babaho gutya, ubuzima bwiza ni gutya, kuko n'abandi bose nibyo bari gupostinga, nibyo bari kubamo. Ahubwo turebe ku giti cyacu. Njyewe nk'umuntu magaze, ntuzabazwa ibintu bya papa wawe cyangwa bya mama wawe, ntuzabazwa ibya mugenzi wawe mugendana, oya, cyangwa umuvukana. Uzabazwa wowe ku giti cyawe ko wahawe ubuzima, wahawe n'igihe gihagije, wabikoresheje gute? Ko wahawe amahirwe n'amabwiriza, wakurikije amabwiriza? Ko Imana yaguhaye facilities, ibintu byose. Hari abantu we aka kanya ushobora no kuzana ku Mana, hari abantu ushobora kugenda ukigisha ukabahindurira ubuzima bwabo, Imana uwo murimo ikawushima. Hari abantu ushobora kugenda ukagirira neza, hari abantu ufite mu mutwe wawe wanze kubabarira, ubabohesha icyo kintu, ariko uyu munsi ubababariye Imana yabifatira nk'igitambo ikabyishimira. Nagira ngo uyu munsi urebe ku bintu byawe bitagoroye, ugerageze kubigorora wifashishije ijambo ry'Imana, ndetse usabe n'Imana kubigufashamo. Njye ngusabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu.